Urabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Uyu munsi ndashaka yuko twumva ijambo ry'Imana. Nitwa mukesha Imana Emery itanzwe ku izina rya mama Charlene. Ndo mama abana batanu nkorera Imana uyu murimo. Ndashaka yuko uyu munsi tuganira ku nyigisho ya Noheli. Hanyuma turashimira Imana ko yaturinze muri uyu mwaka kandi tukaba tugejeje kuri uyu munsi turi amahoro. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Muri aka kanya rero nifuzaga yuko tuvuga kuri inyigisho ya Yesu tukamushimira ukuntu yatugiriye umumaro. Turamushimiye ko yemeye kuza kugira ngo haveho ibitambo n'abatambyi. Turamushimira ko yaje umwenda wari ukingirije ahera ugatabukamo kabiri kugira ngo buri wese yigerereyo. Tumushimiye ko yadutuye imizigo n'abakiyifite nimwe mwayiyikoreje. Kuko Yesu yaraje kugira ngo ibyo twikoreye tubimukoreze hanyuma twebwe tugende twidegembya. Ariko imiruho yaturuhuye na n'ubu turacyayirushye n'agahinda yatumaze turacyagafite. Umuntu wamuhaye agaciro ko yaje rero nawe yarakamuhaye. Utararuhuka n'utarabimenya ariko ajya kuza ntigeze yishyuza. Amahoro Yesu yatanze ntigeze yagena kandi n'amahoro yatanze ntago yigeze ayagabira abantu runaka bonyine. Yarambuye ibiganza byari bishatse kuvuga ngo abantu bose nibaze. Yarambuye ibiganza hariya ku musaraba agira ngo yishyireho amahanga yose. Ndamushimiye ko ari we muntu utarobanuye ku butoni dufite. Ni we muntu utagira ingengabitekerezo. Ni we muntu Yesu ni umupapa mwiza cyane. Yarambuye ibiganza avuga ngo abazungu n'abirabura mwese murareshya imbere yanjye. Yarambuye ibiganza avuga ngo abakire n'abakene mwese murareshya. Yarambuye ibiganza avuga ngo abize n'abatarize mwese nimuze. Yarambuye ibiganza aravuga ngo bo mu mujyi nabo mu cyaro mwese mbahaye karibu. Yarambuye ibiganza ntigeze arobanura ku butoni. Yaravuze ngo bagufi n'abarebare. Yaravuze ngo abarushye n'abaremerewe bose nibaze. Arambura ibiganza ngo nimuze mwese mbaruhure. Ndamushimiye ntago ajya arobanura ku butoni. Ntago yigeze arobanura ku butoni. Burya yahamagaye abashoferi n'abakomvuwayeri, abafundi n'abayedi bose yararambuye ibiganza ari kuvuga ngo mwese nimuze ab'inzobe n'ab'ibikara. Yarambuye ibiganza twese ngo nituze abakize n'abakennye. Yarambuye ibiganza aravuga ngo mwese nimuze. Haleluya. Arambura ibiganza aravuga ngo abigenze n'abagendera mu kagare. Yarambuye ibiganza arambura ibiganza ngo umuntu wese naza mu ruhuro mu ruho w'ibyaha afite. Ntabwo umuruho yagira ngo aruhure abantu ari uw'ubukene. Ubukene bubi bwa mbere n'ubwo mu mutima bugeretseho ubutindi. Yarambuye ibiganza aravuga ngo abanyabyaha bose nibaze. Ntabwo yigeze abishyira mu byiciro, ahubwo ni umuntu wese uko ateye. Yesu yaravuze ngo naze. Turamushimira cyane rero. Turamushimiye ko yemeye kuvuka. Uriya ni umunsi mwiza. Uyu ni umunsi mwiza wa Noheli. Twishimiye kuvuka kwa Kristo. Turamushimiye ko yatwemeye ataduciye uburanga n'uburebure. Turamushimiye ko yatwemeye kandi hari benshi batwihakanye n'abatatwemera. Turamushimira ko we yatwemeye n'ahabwa icyubahiro. Turebe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cyaho cya mbere. Igice cya mbere turebe ku murongo waho wa 22 haravuga ngo nuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo iby'Umwami Imana yavuze kugira ngo iby'Umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo dore umwami azasama inda kandi azabyara umuhungu uzamwite Emmanuel risobanura ngo Imana iri kumwe natwe risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Haleluya. Turamushimiye rero Kristo. Turamushimiye ko hari imiruho yaturuhuye kuko yemeye kuza. Ndabizi ko Yesu yataza ku miruho twari dufite yari kwikuba inshuro 70. Wanzana ko ari gakeya. Turashimira. Reka nkubwire mu bibazo twari kugerekaho n'ikindi kibazo cyo gushaka ibiducungura. Mu bibazo dufite twari no kugerekaho ko twari gushaka ibitambo n'abatambyi. turamushimiye ko yemeye kuza. Kandi Yesu niwe gitambo, niwe mutambyi, niwe gitambo cya mbere, ni nawe gitambo cya nyuma. Nagira ngo mbabwire ngo nta wundi mutambyi tuzabona.
nta n'ikindi gitambo giteze kuza kiruta Kristo. Ibyo bintu tubimenya kandi tubifate mu mutwe. Niwe gitambo kizima. Ni igitambo kizima kitatugora. Ni igitambo kizima kitarobanura ku butoni. Njyewe ndifuza ko muha agaciro Yesu. Ni mu muha agaciro. Tumuha agaciro Yesu, duha agaciro kuvuka kwe. Haleluya. Ni munyemerere tubiha agaciro. Nimba wabuza y'ubukode. Nimba wabuze minerivare y'abana. Nimba wabuze ibyo kurya. Ubu wari kugerekaho no kwiruka inyuma y'inuma. Ubu se koko ikigari haba n'inuma nibura. Kandi no mu cyaro sinzi ko ari umuntu wapfa kuyirukankana kugira ngo ayifate. Inuma n'intungura. Umva turamushimiye ko yadukijije imiruho, yadukijije imyaku n'imikasiro. Umva Yesu yaradutuye, yaradutuye. Reka nkubwire ku bibazo wirukankanaga nabyo, wari kugerekaho n'ikibazo cyo kuba umutambyi yakugererayo. Ubu siyo mwitegereje abatambyi dufite muri iyi minsi batifuza ko tubaho ngo dukire ngo dutere imbere. Iyo batekereje uri kumubwira ngo najye kugusabira imbabazi, wese ahubwo ari kuhagera. Turamushimiye ku mwenda watabutsemo kabiri tukaba twarigererayo. Turashimira Kirisitu ko yatuvukiye. Yesu yaje kumaraho ibitambo, Yesu yaje gukuraho iby'abatambyi, Yesu yaje kuturinda umuruho n'umugoko. Ni ukuri Yesu yatavuka, ibintu byari kurushaho gukomera. Ubu se kuhamagara umuntu ngo ngwino usengere narwaye umutwe, wanyweye parasitamoro zikanga, ubu noneho reka mbibarizera. Ari umuntu uhamagaye ngo ngwino umbwirire Imana imbabarire ibyaha, noneho byari kugenda gute? Umuntu urwara umutwe ntaze kugusengera se? Wari kumubwira ngo numbabarire ujye kuntambira igitambo? N'imijinya baba bafite n'amashyari yabo bari kuvuga bati gumana ibyaha wenda uzapfane nabyo. Dushimiye Imana yabonye ko iki gihe kitazoroha, irangije twoherereza Yesu kugira ngo, haleluya, kugira ngo tumwigerereho nta muntu tunyuzeho. Nimushimire Yesu, mushimire Imana yatanze Yesu. Njyeweho rwose ntago mbizi. Ese ubu koko ukuntu umuntera amabuye n'ukuntu umunyanga ngo nirirwa mbwiriza ibiki? Koko ubu koko Yesu yataze, tuvugishije ukuri, dushyize no mu gaciro. Ninde mutambye nari kwegera se ngo ntambire? Ninde? Ndabayobewe se? Nanjye dore muramburiye ibiganza, ndamushimiye ko uwo mwenda watabutsemo kabiri, nanjye nkaba nigererayo. None se ubu ko turwara tukabura udusura, none se ko dupfusha ntibagere ku kiriyo, ko turwaza se ntibaduhe pole, ubu urashaka kumbwira ngo noneho twagize ibyaha? Nibwo twababwira ngo wampaye ku ntuma yawe? Waba udaha umuntu kumvange, ukaba udaha umuntu ku birayi bihingwa mu ruhengeri, hanyuma ukazamuha ku ntuma ko ariyo iboneka bigoye? Uwagutuma inuma se ubu wayibura? Ariko uwagutuma inkoko wayibona? Nibura ariko inuma wayifatira he? Dushimiye Kirisitu nyamara. Abisi bajya bavuga ngo ni ugukora umuti. Ega nkubwire, turashimira Imana, turashimira Imana yaduhaye Yesu. Hanyuma nyemerera tubiha agaciro. Duha agaciro Yesu ukuntu yaje kuvuka, duha agaciro Yesu, tumuha agaciro ukuntu yavutse, duha agaciro. Ariko uzi gukunda bakwanga? Nimba hari ikintu kitugora ni ugukunda batwanga. Kandi mu mategeko Yesu yavuze ngo nukunda ugukunda umusaruro nta uzavamo, ngo umwanzi wawe n'umukunda ngo niko bizaboneka, ngo guha abantu baguha ngo nta nyungu uzakuramo, ariko guha abataguha ngo niwo musaruro. Ariko ubaho isi igeze, umuntu arakora aniveriseri twese tugahurura, kuko uzi ko nawe umwaka w'amavuko wawe nugera hazahurura azi wawe. Mbese niha uguha ngo nimba ari inuma y'i Burundi yabwiye kuy'u Rwanda ngo ujye uhuguha, ngo huguha huguha ibintu by'ubu ni uguha uguha nyine. Abantu bakorera Imana mu mibare, bakagira neza mu mibare, n'inkundo zanyu ni imibare. Niyo mpamvu abo muzikunda nabo bajye babacunga neza, batazagira ngo murazigira. Kandi umuntu umukunda kuri tekinike nyine uba wamaze kubibona uti reka mutwerera yakuru uriya mukobwa we, nanjye umuhungu wanjye nakora ubukwe azayama.
muri abanyamibare, muri abahatari. Dushimiye Imana yadukijije abanyamibare hanyuma ituzanira Kirisito. Ubundi umubare uriho wageze no mu nsengero. Ndabarahire ntabwo twari kubaho no kurokoka. Nimunyemerere tumuhe icyubahiro abantu twese turi gukurikirana mama Charlene official. Nahabwe icyubahiro Kristo. Turamushimiye yaturinze abanyamibare. Twari kubikura he? Nimba umuntu arya inyama rimwe mu mwaka. Kuri Noheli wa yiryo uti haleluya ukuzuzwa mbwiza ukuri ubwo sintama ifite urugimbu ruzahumura neza rukazamuka ku mana twari kurukura he Yesu twitegereje Imana iratureba we iratureba muri 2019 iratureba muri 2018 iratureba muri 2020 iratwitegereza muri 2016 ireba imyaka izadukomerera aho ibyaha biziyongera reka tuvugishe ukuri Yesu yataza ninde muntu wari guhora mu rusengero kubera we ngo agiye kugusabira imbabazi nibyaha ukora buri kanya Imana imbabarire gusambana Imana imbabarire ubujuru buri kanya buri segonda buri munota ngaho mbabarire umbwire izo numa subundi ntizari gushira zari gushira tukabura nibyo dutamba niyo tuziyororera ndabarahiye ntabwo twari kuzibona ku munsi se wari kubona izingana iki ukoze umubare w'ibyaha ukora mu mwaka wari kubusohoya izingana iki wari kuzikura hehe ko nabana bawe kubagurira ibirayi byakunaniye dushimiye Kirisitu waje akatubera igitambo gihoraho kandi ni nawe gitambo cyanyuma ni n'igitambo kitagoye nahabwe icyubahiro ko yemeye kuvuka ngo Yesu aravuka ngo twahawe umwana w'umuhungu azitwe Emmanuel rivuga ngo Imana iri kumwe na turashimira Emmanuel dushimiye Emmanuel wemeye kubana natwe dushimiye Emmanuel wemeye kutuvukira turamushimiye ukuntu kiriye gitabo ngo abantu bose bari bagitinye kukibumbura bari bagitinye ngo babonaga cyari giteye ubwoba igitabo kimibabaro igitabo kinzira ndende Yesu yanyuzemo cy'ubuzima bukomeye ye barakitegerezaga byari byanditswemo ibintu agomba gukorerwa barabirebaga ukuntu abatambye n'abanditsi bazashyira hamwe barabyitegerezaga bakabona abasirikare ukuntu bazamukubita inkoni imwe ikuraho umubiri ngo umuntu wese yagikubita amaso kiriya gitabo agahita abwira Imana ati ibi bintu sinabishobora ngo bareba mu bizima ngo ibizima ngo bikubita amaso kuri icyo gitabo ibizima biti turakurahiye ngo bireba mu bakuru ngo bakuru barareba bati kiriya gitabo ntitwagishobora ngo bareba no mu bamarayika bose barayamanika ngo baraza bareba ku isi bati reka ntitwabivamo ngo bageri kuzimu bati kiriya gitabo kirakomeye ariko ngo haleluya ubwo Yohana yari ari mu kirwa ahantu hitwa Patimo bamutaye ngo agiye kuribwa n'inyamaswa z'inkazi ngo arebye ngo ukuntu abantu barimo barapfa ngo arebye ukuntu nta butabazi buhari ngo Yohana ararira haleluya ararira Yohana ararira ararira ngo habuze uducungura hararira ati tugiye gupfa turashira ariko ngo akorwa ku maso hanyuma ngo yumva ijwi ribwira rimubwira ngo wirira ngo wirira ngo Yohana yararize ararira ati nabuze ndi kureba nkabona bose bari kugitinya ngo Yohana ararira yabonaga n'akarengana abantu bafite ngo Yohana ararira ngo habuze uducungura ngo ariko agiye kumva yumva ijwi rivugira aho mukirwaho yarari ngo wirira Yohana ngo wirira ngo igitabo kibonye umuntu ukigira gute ukibumbura harabwirwa ngo intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cyo kwa Dawidi haraserutse kandi aravutse kugirango abari ubumbura kiriya gitabo dushimiye Yesu wemeye gukunda abamwanga hari umuntu umwe wigeze kumbwira ni umuntu tudahuje kwemera ni uburenganzira bw'Imana izamugenderera nanjye sinari noroshye yaravuze ngo ariko uwo Yesu mwirirwa muvuga ngo azaza n'ibintu bamukoreye murabona yarenga akagaruka mureke mbabwire ntabwo ibintu bakoreye Yesu ari ubu babimukoreye gusa na kera barabikoze ariko ni ukuri Yesu azagaruka kugaruka ntago ari cyo gikomeye kuducungura nibyo byari bikomeye kandi naho cyaba igikomeye bitewe n'urukundo dukunda ndabizi ko azagaruka hanyuma muri uyu mwanya ndimo ndasoza kuko ntifuza gutinda
ndifuza kubabwira ngo uwo mwami umwiteguye uti. Ubu turabura iminsi mikeya cyane, turabura iminsi mikeya kugira ngo umwami atuvukire. Muri abasirimu cyane bo mwateguye aho muzanywera fanta, ubi inkoko zigiye kuhura n'uruva gutashya. Hanyuma ndashaka gusoreza kuri iri jambo mbabwira ngo witeguye Noheli gute? Uyu mwami wakoze byinshi ntavuze muri uyu mwanya ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe. Uyu mwami wagukunze utamuzi akakwitaho utamwitayeho. Uyu mwami wagukunze agasiga icyubahiro hanyuma akaza muri iyi si suzuguritse. Uyu mwami wakuwemo ikamba ry'ubwami akambara iry'amahwa. Uyu mwami wambitswe akabindo hejuru yawe. Uyu mwami wagiriwe neza muri ubu buryo ni umwiteguye ute? Ndabizi muri abasirimu ubu mwateguye ibyo kurya bidasanzwe n'ibyari bisanzwe murabitegura mu bundi buryo. Mwaguze imyenda, mwaguze ibikoresho byo mu rugo bishyashya, mwateguye ibirori bigiye bitandukanye, muri gusiga mu nsengero murimo murahadekora, muri gusiga mu nzu zanyu murimo murahatunganya mu buryo budasanzwe kandi bukomeye ngo mwiteguye kuvuka kwa Yesu. Ariko nje kukubwira ngo irangi waguru ugasiga mu rusengero cyangwa dekorasiyo wahashyira nta kintu ibwiye Imana. Nta kintu ibwiye Imana rwose, nubwo kubikora ari byiza, ariko urusengero rwo mu mutima wawe ni rwo rukenewe rwose. Kujya gutanga amafaranga angana kuriya ngo muradekora insengero zanyu, ni ukuri nimubanze mudekora imitima yanyu, mukuremo ubugome bwanyu n'ubugambanyi bwanyu. Ni ukuri ikintu nagusabira muri uyu mwanya, banza udekora umutima wawe, banza ukorope urusengero rwawe rwo mu mutima, ukuremo ibyo wakoze muri uyu mwaka no mu yindi myaka yabanje, kugira ngo umwami abone ahantu avukira. Navukira muri wowe hari ibintu bigomba guhinduka. Uyu mwami navukira muri wowe hari amateka agomba kwibagirana. Navukira muri wowe hari ubuzima, hari indwara zigomba gukira. Navukira muri wowe hari ubuzima bugomba kubamo, hari shanjoma igomba kugaragaramo. Uyu mwami navukira muri wowe hari amahoro agomba kurema. Uyu mwami navukira muri wowe hari amateka agomba guhindura. Uyu mwami navukira muri wowe hari ibintu ugomba gutsinda. Uyu mwami navukira muri wowe hari ibintu ugomba kunesha. Yaza kuvukira muri wowe ntavukire mu rusengero buryo ubugeze kure. Yaza kuvukira muri wowe mu mutima, ntaze kuvukira muri ya masorori ya yandi ya bya biryo by'amoko yose wateguraga. Yaza kuvukira muri wowe ntavukire mu bindi. Ubu uri umuntu w'umugabo ugeze kure mu buryo bw'umwuka. Hanyuma rero mbifurije Noheli nziza n'umwaka mwiza, ariko mbasaba ngo nimukubure kandi mukorope, umwami wacu abone aho avukira mu mitima yacu. Ngaho rero mugubwe neza rwose, mugubwe neza n'imiryango yanyu. Imana y'amahoro ibahe umugisha, kandi mbifurije amahirwe masa yo kugira ngo mugirirwe ubuntu bwo kuvukira, kuvukirwamo n'uyu mwami w'abisi yose. Tugiye gusenga Imana. Turagushimye Imana ko waduhaye Kristo. Turagushimye ko atagize isoni zo kuvukira muri twe, nta nubwo yagize isoni zo kuza kuducungura tutaramwemeraga. Wakijije ibisambo n'abagome, abakwanga n'abaguhiga. Habwa icyubahiro kutigeze urobanura ku butoni ujya kuza. Niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo twemere rubane natwe. Turakwinginze kugira ngo uyu munsi ube umunsi w'ibirori kuri twe, imitima y'abantu bawuyikorope kandi uyuhagire, ubeze kandi ubatunganye, hanyuma babonere umugisha kuri wowe. Uyu mwaka uzababere uw'amata n'ubuki, bazahezagirwe ku bw'imbaraga z'ijuru, bazaramburirwe ikiganza na marayika ukomeye, abarwayi bazakubone nuvukira muri bo, abari mu byago no mu makuba bazakubone, abadafite epfo na ruguru bazakubone, ifubyi n'abapfakazi bazakubone, itorero n'igihugu Mana bose bazakubone, abari muri ibi byago by'iki cyorezo cya COVID-19 bazakubone, kandi n'abahuye n'ingaruka zacyo bazakubone, abarwaye n'abarwaje bazakubone, abaganga n'abashinzwe umutekano bose bazakubone. Kugira neza kwawe uziyereka buri wese, umuto n'umukuru. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amena. Nimero zanjye za telefone ni 0785
4 2 6 8 Mana nibaho umugisha. Amen.